Numva wishimye cyane. Ahubwo se buriya ntiwamuha akanimero ka telefone nta kintu nta tukazajya tuvuga nyine. Akanimero kawe nyine tuzajya twivuga. Bakame! Ibyo ngibyo ndi kureba ni ibiki murimo? Kesi? Shyikira nari nkuzaniye. Chérie? Chérie? Akumiro nituje. Biriya ni ibiki nsanze murimo? Chérie. Chérie. Reba hano ngira icyo nkwibariza. Biriya ni ibiki nsanze murimo n'umukobwa wanjye? Ese ko mbona ufite uburakari warese nka? Urese musobanurira. Nta burakari. Biriya ni ibiki mwarimo n'umukobwa wanjye? Hafi yo kuba mwana asomana cyangwa mwana bisoje. Niwambye ko ari murumuna wawe. Chérie. Nta n'ikintu namutwaye rwose ahubwo sinzi icyo. Chérie, muhanye nimero cyo ni icyambere. Nta nimero. Kabiri nsanze mumeze nk'abari bari gusomana. Gatatu. Chérie, biriya ni ibiki? Nta nimero yampaye ariko. Urese ni ibiki? Chérie, aka kanya ugeze muri uru rugo utangiye kunca inyuma. Noneho ndinda birambere. Urese musobanurira ariko kuki udashaka ko umwana nkubwira? Ndayibiripa mu kanya. N'ibiki unkoreye aka kanya ugeze muri uru rugo ku buryo unca inyuma ndi mu nzu. Reka musobanurire ariko. Reka musobanurire. No, ngiye menya ko nababaye. Se iki bebe wagiye. Nandika. Chérie, aka kanya ugeze muri iyi nzu utangiye kunca inyuma. Koko kuba ari murumuna wanjye nicyo cyatuma umutereta. Ese uramutse usanze nawe ari nk'umukobwa wanjye we ntiwamutereta? Nta kintu twakoze rwose. Twese ukazajya watsa imiriro. Kuki ufuha cyane ko mu bintu bitamena ngombwa cyane? Amabere gikoza atonsa nsanze ko mwari mumeranye. Ntabwo nta kintu nigeze mutwara. Yari ari kunkuriramo iki cya kintu. Iyo mpamagaye umuntu telefone yanjye ntabwo igizima. Hanyuma ufite telefone? No, ufite telefone mu ntoki nawe ufite telefone mu ntoki. Ese ibyago wagira fashe telefone ngashyiramo nimero zawe nkazisanga wangizwa n'iki? Hejuru y'aho nagukuye. Nushaka unahaguruka utahe tuzongera tuvugane ubundi. Jewe nyumva bazi iyi telefone kuba nyifite mu ntoki ni ibintu bikomeye cyane. Warese kuriza ubwo bwiza koko ukuntu buri mwiza. Chérie, mbabarira bazi. Ndeka ubwo umaze kubona ko jyewe nkuze none. Chérie, ase ugiye. Nubona nashaje. Ari heza. Inde. Inde. Aya ntabwo ntakireka tuziho. Nuna. Ufite nk'ibiro bingahe se muri ibyo? Ujya ku munzani? Nk'iby'inkoko. Inkoko. Inkokokazi. Ubu mushatse naguterura gutya. Nakugendana mu mujyi wa Kigali wose mufite mu ntoki. Nyine nkereka abantu ko nabonye zahabu. Ese ndi zahabu. Ahubwo reka nirebe hano. Ntabwo wanshoboye. Ntabwo wanshoboye. Ntabwo ushoboye. Hewe. None ubu ngubu igisigaye ni uko nahita mfata nk'aha ngaha nkahita nirwaza kamwe. Ese wabishobora? Ntabwo. Ego, ego ijambo mwebwe. Ibintu nikoreye nyabu byambyarira amazi n'ibisusa. Aka gahungu kazankoraho. Aka gahungu kazankoraho. Bya bintu byari ugusomana, byari iki? Mwambwiye iki? Chérie, Kesi, kumbona muri Kwitunganya mumaze gukora ibiki? Ibintu bikoreye none bigeze no ku mwana wanjye. Aho asangira sheri shoreke asangira n'umukobwa wanjye w'imfura koko. Mama baka. Mama ni sheri wawe. Bakobwa bako ibi bintu biranshatse. Ese sinabimenye ndakora iki? Mama ni sheri wawe. Uyu ni mama. Ibintu nikururiye. Baka. Kwambwiyaga ngo nta sheri ugira. Uyu ni mama. Uyu ni ikinamico muri gusinana. Mami. Bite ni ibiki biri kugucanga? Uyu ni mama. Wowe wambwaga yuko nta sheri ugira. None se uyu ni mama? Uyu ni mama na papa arahari yagiye ku kazi. Umva se. Uyu ni umwana wawe. Urambaza iki se kumemukiye? Kumemukiye. Ndaguhemukiye gute se? Wowe wambwiye gute? Sheri. Wambwiye ko ngewe ushyize ku ndiba y'umutima wawe. Nta wundi muntu uzigera unsimbuza, none utangiye kunsimbuza umwana w'umukobwa n'ibyari. Uyu ni umwana wawe. Njye ntabwo nabyumva re. Ese uyu ni mama wawe. Hari ibintu njye ntari kumva. Sheri, witekereze ibintu byinshi. Wijya kure. Urambaza iki? Urambaza iki? Ndakubaza. Umuntu wambwiye ngo yaje hano mu rugo ngo ni umushyitsi, ni umuntu mukorana, none avuyemo sheri, none ruhoro unkota umbwira ngo kubera iki ntashaka abasore beza batoya b'abana muba mwabitwariye ngo nzashaka ubuse nzashaka abahe baho. Umva rero wa mukobwa we, reka nkubwire aho uzakera. Umva mami, uzamera nkaso, ndanabimubwira. Umva nkubwire, aragutimbura, ndakugurira ikanzu nziza, nkugurira agakweto, wenda nkugurira n'akajipo kageza, ariko uramuhungu umutekere. Mama wawe uyu nguyu marine zikigiye gusa. Umva ushaka umfire mu buzima bw'umuryango. Genda ubibanza kubaza gusa. Ibyabaye ariko urambabaje. Wavuga ngo uyu muntu ni uwo mukorana, kumbi no ni sheri wawe. Ndabibwira dadi waba ndabivuga. Oya mami, mwana wa sinkubeshye, nawe uri umukobwa, nawe urimo uragenda usangira ikigero ndimo. Urumva ntiwabonye uriya muhungu? Njye se nshaje nkawe? Uriya muhungu ntiwamubonye? Nase njye nshaje nkawe? Wamubonye? Uriya ni umwana mutoya. Wamubonye ariko? Namubonye, ni umwana mutoya. Yewe nkimukubita amaso, nagiye kumva numva umutima ngo wi. Yesu we. Ibyo ndi kubonera hano ni ibiki mwakagira imana? Mwana wa sinkubwije ukuri, nta mami, ntacyo dada atakoze. Kumbe ngo ugiye ku kazi, ugiye kwiherera mu dusore. Mwana wanjye hano habaye iki? Byatangiye kuzamuka, mwihutishe, ni kubibona, mwihutishe imiriro. Siko ndi kumva nta mushahara ngo ndi ikibiriti se. Waba nk'akantu nkazahabu ubwo n'ubundi ufite agaciro nk'akazahabu, ubundi zahabu iyo wayifashe uyibika kure cyane kugira ngo atagira umuntu uyibona. Numva nagushiramo nk'ahangaha mu mufuka. Ntakwinjiramo. Wajya.